ushoboye kuva mu gitondo wakoze iki narindi kumesa wari kumesa kuva mu gitondo saa 8 zirageze reba ukuntu hano hantu hasa amajerekani amabase kibyose icyana cyawe hano isoni ubwo kamfata umwana wanjye mwihembere nanimaze amasaha uramuhibere si byo wari urimo gukora urabirangije niko urabirangije dore nashaka kiba cyanyayemo hano isoni sabasi wambabarira mama iyo ujya kukibyara kutinge utigeze umbabarira ngiye nkanye kuba kubyaye ntabwo twita amezi 9 yose ndagukuza nkakugaburira ndakwigisha ujya kumanika tani mu bahungu gusa hano isoni ndakubaza ngiye kutigeze umbabarira nk'umubyeyi wawe sabye imbabazi hano isoni ubwo kurabona utaracenguye umutima narindi kumesa soni kuva mu gitondo umesa koko utu tuntu tungana dutya nta masahane wogeje igikombe ibiki byose dore ukuntu imbuga isa koko ariko naruha nakingize mama tewe cyakoza ninjye uzi kubyara kabura kanigende ntabwo se kubwira ni mama nziza iki koko katanyemerera basi ngo njye gushaka n'akazi mbone mbone icyo nareresha umwana wanjye mwana ibyanjye byose ngeretseho mama ndamusaba kujya ngo anyemerere njye gushaka akazi nabyo yarabyanze mwese ubu ngiye kuko arashaka ngo nkore iki cyokora wenda reka nihanga narindi mwiriwe mwiriwe yego mwiriwe mute baho abashyitsi mushaka ni karibu yego izagwira yego muraho yego meze mute turaho murakomeye yego ni amahoro se meze mute se turaho uranze ariko ntabwo ndabamenya mbanze nzana agatebe mwicara umeze ute se yewe twari turaho ugera kuki iby'iyi minsi nta mahoro izagwira iyo nguyo mbese ahantu abo kumameze reba hano reba iki amudugudu natwe twarabwoba bicaye hano aba baturage nabo rwose abaturage barashaka baba bashaka bampamagara buri kanya abaturage reka nuvuye umuturage karame ni mudugudu muhamagara mumeze mute mugera kuki turi mu ibarura rero narigeze kwa bizagwira reka muvugishe ndaje gutabare habaye iki reka ntabare bizagwira uyu nguyu niho twari tugeze nari nkimara kumusuhuza nawe urampamagaye ndaje ndi mu maraporo ba mudugudu natwe tuba dufite akazi kenshi reka mvugishe bizagwira baba we umeze ute se twari turaho ni amahoro yego ugera kuki turaho byizi minsi iyo tubonye bukeye aba ari uko yego ni amahoro yari amahoro ariko tutara kuvuga ko ari ugutaruka wa muhungu wawe yagarutse ku ishuri wa wundi w'ushize twavugaga yagarutse ku ishuri cyangwa yarabiretse umuhungu wanjye garuka ku ishuri rya hehe aracyaba mu rugo turabana hano ubu uzi ko akarere umurenge akagari batumereye nabi ngo abana bagaruka ku mashuri bagaruka ku mashuri abana batiga
Mwana wanjye se yari ajya kwiga azi imirimo aragenda akampahira kanzanira agahunga kanzanira agacupa n'aka gasururu maze gusamura hano nako yari yanzaniye. Ibindi ajya kwiga ni ibiki? agira diplome se burya? Diplome? Diplome ni ibiki? Nuse kuvuga ngo aragenda agahaha akazana amafaranga azana amafaranga arahaha ntashaka agacupa kakanzanira ndavuga ko nandi gusoma gasururu. Harya wa muhungu wawe yitwa nde? Muhungu wanjye yitwa nde wa muhungu wawe? Ngo ndebe ko ari kuri list. Hari list dufite y'abana banze kwiga bijiye mu bujura, bijiye mu bwigomeke, birirwa muri borodiri, birirwa bandurira iby'abandi. Harya yitwa nde? Bwira twumve. Muhungu wanjye ntago barirwa muri ibyo rero. Nibyo? Reka ndakurahiye. Bwira izina rye twumve. Muhungu wanjye yitwa nde? Ahubwo mazina ufite se ukeka ko ari umuhungu wanjye ninde? Urabona byaye muri batisimu umwana umwe hari nabona byaye muri batisimu. Yego. Hari gerera nabona byaye muri batisimu arabagiye babibira uhararumbo bakagira gute kaba wenda nawe barwa ari uwanjye ariko ari muri batisimu ariko umwana wanjye ntago ari muri wirabura w'igikara cyiza kinyerera wa undi ubushize nakwihanizaga mvuga ko yivyigare ry'abandi ariko baramubeshyiraga yego ntacyo ubwo namumenye namwanditseho rukara kwitiranwa na rukara rwa bishingwe se yakoze iki? Ariko ko ari ibintu yahungabanyije by'abandi muri iyi minsi. Mwana wanjye aritonda muyobozi we rwose. Reka nkubwire rero uranyemera ko tumusubiza ku ishuri? Musubiza ku ishuri nkabaho nte? Wanyemereye tukamusubiza ku ishuri ariko dore rero ikibazo gihari. Yego. Ikibazo gihari data yishwe n'inzara. Yego. Mu kwicwa n'inzara hataye inzara yitwa Rumanura. Yego. Hayitwa Rumanura yitwaga Rumanura imbaba. Hazaho Gahoro. Yego. Hazaho zari inzara eshatu. Na Rwakayihura ngira ngo. Rwakayihura. Ruzagayura iyo yaramugwengeje. Yego. Iyo yamugezeho n'indi rahombana. Yego. None rero umwana wanjye namubyaye ari umwe. Yego. Nagira mfitisha aba yuko akimahira turakagukanje karasumbanye. Wanyemereye tukamusubiza ku ishuri. Ibisigaye bindi ko tuzagufasha. Nk'abahonte haka gasururu niwe tuzagufasha nk'ubuyobozi bw'umudugudu ariko umwana asubire ku ishuri. Mutwihangane tugira icyaka zabukuru tuba tugoranye. Yego. Yego. Ubwo uranyemereye ko tuzamusubizayo nk'abahonte. Nyemerera wowe ngewe zakukwereka gahunda zindi zikurikiraho intambwe ku yindi. Ariko mujye mufasha ubuyobozi bw'umudugudu kugira ngo gahunda zose zigende neza. Ubuyobozi bw'umudugudu ndaguha urugero ko data yashaje azize inzara. Nanjye ubu tubona kakaguru ugendana n'ubumuga. Ntacyo usigara ubitekerezaho. Usigara ubitekerezaho. Usigara ubitekerezaho. Aka kaguru giye kwa Gacama kuba afite ikibazo gikomeye. Nubwo nanjye ndi muri aya marisiti muri uyu mudugudu ngenda ndeba n'amasuku. Gacama kuba mushuti wanjye. Nawe afite ibibazo. Nanjye mujyari rwose muri abayobozi munyamumenya ko nanjye mfite mbana n'ubumuga kakaguru kanjye karasumbana ku ishuri ariko tugufashe nk'ubuyobozi. Nzajya n'iki kino n'umuyobozi tuzagufasha. Ntabwo mbyumva ntabwo sinyira ahangaha. Amaherezo ngiye gupfa data nk'umushyitsi wagusuye sinyira ahangaha. Umenye ngo wasuwe n'umuyobozi w'umudugudu wawe. Nubwo sinya yuko nasuwe n'umuyobozi sinyira ahangaha kugira ngo ariko iby'umwana wanjye kumumuraho byo ntabwo bishoboka. Iyo mihigo dufite iyo wasuye umuturage wawe agomba kugusinyira ko wamusuye. Iryo terambere dufite niwo muhigo dufite. Ariko umwana wanjye we nikitonderwa. Oya nta kibazo umwana wawe nta kibazo ariko twemeranyije ko nzamusubiza ku ishuri ku wa mbere hanyuma twebwe nkazaza nkagufasha mu bindi byose bishoboka. Kurya rero hafi aha icyo kunywa hafi aha turageza mu zabukuru. Najya mu cyate ngo ngishobore. Sinyira aha bizagwira. Ariko niba umva n'iryo zina ngo bizagwira humura nta kibazo. Sinyira aha ungaragarize ko nagusuye. Dore ahangaha. Ubwo rero ahangaha twajyaga dusinyisha ibi kumwe. Sinya dore gira gutya sinya manura gutya. Inte gutya ngaho sinya. Afitanura hasi ni zabukuru. Ngaho sinyira njye kuri Gacama ko. Njombe hehe? Hano.
we wakoze. Ubwo rero reka nkureke njye kureba gacama k'ubu ngubu. Nzagaruka kuwa mbere dutwara umwana ku ishuri. Muzane n'ibi ngibyo twavuganye. Ajya ngo umuyobora umudugudu. Niwe mudugudu. Ni njyewe mudugudu. Ni njyewe rwose humura nta kibazo. Kandi ndashaka mufasha nk'umuturage iyi mihigo tuyese abana bose tubatware ku ishuri ibintu byose tubishyire ku murongo twamagana isuku turebe ejo hazaza turebe ejo heza. Ejo heza ni biki kandi na mituweli. Ariko ibyo nkeneye byose ngo mbe mbibone kugira ngo umwana wanjye mu mujyane. Ngo yahumura niwe wari untunze. Humura nta kibazo. Dore n'ubu ngereje kaza gakubura hano. Urareba ukuntu hasi. Tuzabikora akira ariko bizagwira ariko akira. Bizagwira nawe rwose. Ngaho mugende. Mugereyo. Usigara amahoro. Kandi icyo kibazo kizirikane cyo umunyeshuri. Muzazirikane muzane n'agasururu. Ngaho rero ngaho umusaza nyoti bimeze naberega. Hamwe navunitse. Siko makwashuye. Ororororororo. Uvuye aha ngaha wicaye aha ku mudugudu. Ambwira ngo umwana wanjye arantunze. Mbira gasururu. Gahunga nsige nkarira ku gihe. Baramujyana ndabahonese. Sindi umusore ngo ndazana undi mugore. Ntabahonese. Eskwata. Abayobozi n'igihe ntabwo. Awe. Tukanyizahingara. Ngiyi kabisa izabinkorera. Nisuka mutuzi. Kurumva amazi gitera. Ariko se ndajya mu murima nta nakantu nashyize mu nda. Umutesi wanjye nta kantu yaba yansigera. Umuntu ndumva biri gucika. Kaze kwanze bebe. Urabona mbibonye. Ntazi ko yanoboye abantu ngiye kubikubita ku buryo ndahakubita uriya murima ndawushwanyuza rwose. Abantu arya ubu ngubu nakarabye. Reka mbanze reba amazi nkarabe neza kuko umudugudu wacu batwikishije ko tugomba kurya twakarabye n'amazi meza. Tugomba kurya neza rwose. Nakarabye neza rwose nkuko babitwigishije. Amazi meza n'isabune rwose ubu ngubu narya ntariri kabisa. Ndabirya ku buryo ndahinga. Abirya kabisa. Iriwe. Yego mwiriwe. Iriwe gute? Namahoro. Nta muriro ngo mume nanjye guteka. Umuriro se shahu. Turi kurya ibyaraye. Nanjye ni mumbe ngoreho ndaboneka iby'umugoroba. Ni muza tufungure wenda biraza kuba bishya. Oya ariko oya buretse. Ubuse wakarabye ko rugiye kurya. Kukaraba? Oya. Maze nkuzanira amazi ukarabe. Nanjye umba nabanje kurya nakarabye neza n'amazi meza n'isabune urumva. Ntago dukwiye kurya rero tutakarabye. Yafasha hano nzanira amazi nanjye nkarabe. Tugomba gusangira kandi abana kibiri ari byinshi. Tugomba kubisangira. Yari ukubitabuke. Uba witonze ndaje nzana amazi tukarabe. Ukarabe. Vuba ahubwo. Agiye kuzana amazi. Ayo mazi se undi no mwana nawe wishe. Ibyo biragoshe mana yanjye. Muri gushimba dukaranze neza. Karazana amazi na. Agoma muntu ngo nima kuzana amazi. Inzara irangije ngo ndakaraba ibikisi. Undi mwanda wishimye.
ngo ko zitoga babura kuzirya nta myaka ijana hamwe kandi ejo wasange amazi bagiye penda amazi kandi ko bako nawe se bazitunga yamarira nawe si ibingibi ni biki kandi inzara yari yanyishe ubundi wanyu muroroshye inzara yari yanyishe ntabwo iba ari ibintu kweri reka uzi ko bimaze wa ntabimaze nose ko nawe nkubwiye ngo ngiye kuzana amazi ukarabe wiyengoje ute kurya ingurube se niba zitoga uzirusha ubwiza mwiza ariko nanjye noneho nawe uri ingurube reka nawe ubaye ingurube reka ni gutyo muzapfa cyakoze umvuyemo abapfuye se n'abarushije iki rero umwana mu mudugudu wacu batwigishije ko tugomba kurya twakarabye narinje kurahura inzara inyishe nsanga uri kurya ngo ndajya koga hanyuma waruje kurya iwanjye ko waruje kurahura nyine aho atari ibiryo byawe gira vuba vira hano gira genda iruka kanigende cyane uwo mwanda wawe ariko se nk'ubukweri gira vuba genda hoshe nta mwanda wanyu nkeneye ariko se nk'ubukweri abantu b'iki gihe bazumva ryari kubabwiriza gukaraba koko ni ikintu bumva gikomeye ku buryo batacyumva kumubwira ngo just fata amazi ukarabe n'isabune ubone kurya ni ibintu byari bimugoye kuba atabyubahiriza ntangire vuba nzanagaruka ahangaha rwose si ubwo bantu bazumva ryari koko guhindura imyumvire mibi y'umwanda umwanda ko ugiye kuzabica mbona bibyibuha kumbe n'imyanda biba bityo ubu se ko nari ngiye nibonera uturyo two kurya gisa nifatira isuka igenda kintaye umwaka nirebera isuka